umutima wanjye. Murabizi ko amasaha aba yihuta. Ijambo rivuga ngo kubw'umutima w'imbabazi w'Imana yacu. Haleluya. Amen. Naje kubabwira ko Imana igira umutima w'imbabazi. Haleluya, haleluya. Ubundi imigisha Imana itanga umuntu ashobora kuyibona mu buryo bugera kuri bune. Uburyo bwa mbere, Imana ishobora guha umugisha abakiranutsi. Iyo usomye kuva mu itangiriro kugera mu byahishuwe, usanga Imana yaragiye ivuga itanga amasezerano, ariko wakumva ayo masezerano ukumva ni amasezerano y'abakiranutsi. Ikavuga ngo umukiranutsi wanjye azashisha nk'umukindo, azashyirwa hejuru nk'umwerezi w'i Lebanone, no mu busaza bwe azagira amakakama n'itoto. Ikavuga ngo umukiranutsi ntacyo azatwarwa n'urupfu rwa kabiri. Imana yagiye ivuga ku bakiranutsi, ikavuga uburyo izabagirira neza. Ikavuga ngo bazaba imitwe ntabwo bazaba imirizo. Bari Imana ivuga ngo izagenda imbere imenagura inzugi z'ibyuma. Barya abantu bose Imana ibirimo ivuga ni abakiranutsi. Iyo tubaye abakiranutsi rero mu Mana, Imana itangira kutuvugaho, Imana igatangira kuduhugisha. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Nifurije guhabwa umugisha w'abakiranutsi. Umugisha wa kabiri Imana itanga ni umugisha uva mu gukorera. Imfunguzo z'imigisha ni umugisha uva mu gukorera Imana. Iyo usomye muri Bibiliya neza, usanga ko abantu bakorera Imana bashobora kuyikorera uyu munsi bigatinda kubona umugisha, ariko byanze bikunze abantu bakomeje gukorera Imana, Imana ibarambura ikiganza ikabaha umugisha. Haleluya. Iyo ngo bashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa, babishakisha gukora ibyiza badacogora. Haleluya. Iri kongera ikabaha umuntu namurera, Data azamuha icyubahiro. Bivuga ngo icyubahiro umuntu arakora, Imana ikamuha icyubahiro. Ari umugisha rero uva mu gukorera Imana. Ukorera Imana neza, Imana izabaha umugisha mu izina rya Yesu. Urufunguzo rwa gatatu ni urufunguzo rw'umugisha uva mu gusenga cyane. Haleluya. Nimusoma ijambo ry'Imana muzasanga ahantu bavuga ngo biremwe nonaha si ibya kera. Bivuze ngo abantu basenga Imana bashobora gutangira babona nta mugisha bafite, ariko uko bakomeza gusenga Imana, haleluya, haleluya, uko bakomeza kwinginga Imana, Imana ikagira ibintu iremera mu masengesho bitari bihari ku buzima bwabo. Bagasenga Imana bakayigiraho umugisha, Imana ikabaho dore ndabiremye, ntabwo byari bihari, ariko kuko mugiyeho umugisha bahaye umugisha. Ntabwo bazabya, abantu bose ntabwo bazashaka, abantu bose ntabwo baziga. Buri muntu afite dosiye ye, ariko hamwe na dosiye yawe ushobora gusenga Imana, Imana igahindura dosiye, cyangwa Imana ikagira ibintu yongera muri dosiye yawe, Imana ikagira ibintu yongera muri destiny yawe bitari bihari. Kuko ugiyeho Imana umugisha, Imana ikabirema ako kanya. Kugira ngo mubyumve neza, muzarebe mujye kubona umuntu atangiye kwiga afite imyaka 50, ariko umuntu uko yize afite imyaka 50, abandi ko biga bafite 10, bafite 5, bafite 3, bafite 12. Uyu muntu kuko agiye kwiga afite 50, hari igihe Imana mwiyerekwa ryanjye igihe Imana bariyo ikirema ikabirema ufite sehari, ubu ukajya kwiga ibirema ako kanya. Haleluya, haleluya. Hari ibintu Imana irema ako kanya. Haleluya. Imana igira ibintu yaremera mu izina rya Yesu. Uwo rero ni umugisha uturuka mu gusenga Imana. Ushobora gusenga Imana wagiye hari ibintu bitariho ku buzima bwawe, Imana ikabishyiraho mu izina rya Yesu. Umugisha wa kane, urundi rufunguzo rwa kane rw'umugisha ni umugisha uva mu gutekereza. Mu gutekereza ni nawo abapagani bagira cyane. Abapagani banywa inzoga amafaranga yose bakayamara, ariko bagera nijoro baryamye bakarara batekereza aho bazakura ejo. Bakarara batekereza, barimo bashushanya umujyi, bwacu ukajya kubona ukabona barakize. Umugisha rero baba bakuye hehe? Ubitekereza. Barakore rero uwo ntibawugira cyane, barakore bazi ko ibintu byabo bizapfupfunyuka mu butaka, cyangwa bizajya biva mu ijuru bikitibura hasi. Hari igihe bigeze baje bakagenda ndeba ko natora amafaranga, ndeba ndi mu mwuka mwinshi, mvuga n'indimi nyinshi, mukavuga ati ndayatora. Ubwo umuntu afite ufite n'ubugome bw'uko umuntu yayata, wowe ukagira gute? Abakorera bose n'abana beza cyane, uba wumva bayata wowe ukagira gute?
cyangwa ikayatirura mu ijuru cyangwa ikohereza umuntu w'umuzungu akaza yazanye. Ariko ibyo naje gushaka si ukubaca intege. Nanjye murumva ko nigeze ngira muri icyo gihe. Si ukubaca intege, ariko ahantu Imana ishobora kuyatirura akava mu ijuru ni ahantu mu butayu hadahingwa, hatera, utacuruza ngo byemere, utakorora amatungo ngo byemere. Aho ngaho birashoboka igihe yatirura, kandi Imana igira bikora ikayatirura pe ukabura bibona. Ariko pourcentage yabyo ni nkeya cyane, ni nkeya cyane kurusha uko yaguha ibitekerezo. Uvuge ngo amen. Kora ku mutwe w'umuntu ukagira ubwenge Imana iguha ibitekerezo. Ntabwo mubyumvise utegereje ko nza kuvuga ibindi bintu bikomeye cyane. Rero murandeba muvuga ibintu bikomeye cyane, nta bintu bikomeye nazanye sigeza nyimeruka. Imana ikore ku bitekerezo byawe, ikwereka aho umugisha wawe. Uvuge ngo amen. Yakwereka ukagenda ugacuruza inyanya bikemera, yakwereka ukagenda ugacuruza amakara bikemera, ariko ikore ku bitekerezo byawe kuruta uko ibipfupfu niba mu butaka ukabibona utavunitse. Wabyumvise? Haleluya, haleluya. Ibi ijambo ry'Imana rivuga ngo nzaguha umugisha mu majya, ubwo umuntu w'iwe waryamye ntabwo ari muto. Ibi rikavuga ngo nzaguha umugisha mu matungo yawe, umuntu utorora n'urukwavu ntabwo ari. Ibi rikavuga ngo nzaguha umugisha mu mirima, ubwo umuntu utagira umurima ntabwo ari. Ibi rikavuga ngo ikintu cyawe n'igitega cyawe bizagira iki, ubwo umuntu utagira igitega ntabwo ari. Ibi rikavuga ngo nzategeka imvura igwe mu mirima, ubwo umuntu utagira imirima. Iyo ushobora gusanga ugasanga urimo nawe. Imana rero ikore ku bitekerezo byawe. Uvuge ngo amen. Uvuge ngo amen. Imana ikore ku bitekerezo byawe. Umugisha rero na wa nyuma cyangwa se ni nyinshi, n'imfunguzo z'imigisha ni nyinshi, ariko urufunguzo rwa nyuma ariko turi buganireho umwanya muto n'urufunguzo Imana iguha umugisha nta kintu na kimwe ukoze. Uvuge ngo amen. Kubw'umutima w'imbabazi w'Imana igisha, Imana ikaguha umugisha. Haleluya. Kubw'umutima w'imbabazi w'Imana gusa Imana ikakugirira neza. Udasenze, udakiranutse, kubw'umutima w'imbabazi w'Imana igira ukajya kubona ukabona Imana ikugirira neza. Haleluya. Izi nkuru twasomye hano ni inkuru z'umugabo, ni indirimbo y'umugabo witwa Zakariya. Zakariya Bibiliya ivuga yari umugabo w'umutambyi wo mu muryango wo kwa Abiya. Yari umugabo w'umutambyi, akagira umugore witwa Elizabeti nawe wo mu batambyi bo kwa Aroni. Bibiliya ibavuga ibintu bitatu. Yavuga ngo bari abakiranutsi imbere y'Umwami Imana. Icya kabiri ngo mu mategeko n'ibihango by'idini nabo ngo bari inyangamugayo. No ku by'idini bagaragaraga ari inyangamugayo, ku by'amategeko bakaba inyangamugayo, ku by'imihango bakaba inyangamugayo, ku by'abakiranutsi bakaba inyangamugayo. Ariko abo bantu ngo nta mwana bagiraga, ngo kuko Elizabeti yari iki? Ingumba. Yari ingumba. Haleluya. Ntabwo Elizabeti yabyaraga, nubwo bari abantu beza, nubwo bari abantu b'Imana, nubwo bari abakiranutsi, nta mwana bagiraga. Babagaho bakorera Imana, ariko bafite igishaka gihoraho kandi cy'iteka ryose cy'ubugumba. Nta mwana bagiraga. Umunsi umwe rero Zakariya amaze kujya mu nzu y'Imana, bakuru Imana uvuge ngo amen. Agenda atagiye gusaba umwana, nk'uko nawe uyu munsi wawe agenda nta cyifuzo afite cyo gusaba umwana, ahubwo bagenda agiye gukorera Imana. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Ngo aragenda ageze mu rusengero atamba ibitambo nk'uko byari bisanzwe, ariko bagitamba ibitambo Imana iramwibuka iri mu ijuru. Haleluya, haleluya. Reka atanazaba Imana ivuga ngo bigire gute? Uri here ayiguze ko ibyo yabwiwe n'Umwami Imana bizaza. Zakariya we nta isezerano yari afite ryo kubyara, byari byararangiye pe, ariko bari batanga igitambo, arimo akorera Imana, arimo yose imibavu, arimo atambira Abisirayeli ibitambo. Wagiye kubona abamarayika w'Imana yaguye aho hafi, abonaga Buriyeli yamanutse yaguye aho hafi, aramubwira ngo witinya Zakariya, kuko uhereye igihe kera watangira gushaka Imana yumvise gusenga kwawe. Ibitambo by'Abisirayeli babyemeye, ariko n'igitabo
arashidikanya rero, aravuga ngo ibyo bizagenda bite ko ndi umusaza n'umugore wanjye akaba ari umukecuru, iryo sezerano rizasohora gute? Marayika aramubwira ati ndi Gaburiyeli uhagarariye iruhande rw'Imana, kubera yuko utemera ibyo bintu uragoga ururimi kuzageza igihe bizasohora. Zakariya asohoka yagoga ururimi kuko kutizera, arasohoka ageze hanze, ariko bamurebye barabikeka, baravuga ati uyu muntu yavuganye n'Imana. Haleluya, haleluya. Uyu muntu ashobora kuba yavuganye n'Imana, abantu barabikeka. Umugore w'igihe kiragera arasama, Elizabeth abyara wa mwana w'umuhungu, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Irasohora, Elizabeth arasama, arangije abyara wa mwana nk'uko Imana yari yarabivuze. Tuvuge ngo amen. Bagera igihe rero cyo kumwita izina, bagera igihe cyo kumwita izina, izina ryari ryarahawe na se gusa, kandi se ntabwo yagize gute, ntabwo avuga. Bagera igihe cyo kwita izina, Elizabeth aravuga ngo umwana mumwite Yohana. Aravuga ati nta muntu wo mu muryango w'iwanyu wigeze witwa ayo mazina, iri zina ntabwo twarimwita, ariko mureke tubaze ise. Bahamagara Zakariya, baravuga ati ntabwo uri bubasha kuvuga, twandikire uyu mwana urandika ko yitwa guki. Zakariya barandika ngo umwana mumwite Yohana. Haleluya, amen. Umwana bahita bamwita Yohana. None rero hano hantu twasomye Zakariya yahise yuzura umwuka we. Tuvuge ngo amen. Zakariya yahise yuzura umwuka we mu mavuta arahanura, aravuga ngo hahimbaze Uwiteka Imana yacu. Haleluya, haleluya. Uwo mwanya iryo ni ryo jwi rya mbere yahise avuga. Nyuma y'amezi 9 yaravuga ururimi, ahita aturika aravuga. Imana ivuze, Imana ikoze, ntawe utavuga. Haleluya. Ahita aturika aravuga, aravuga ngo hahimbaze Uwiteka Imana yacu. Imana yatuhagurukije, aravuga ibintu byinshi, aravuga ibintu byinshi, araririmba, araririmba, agera kuri uriya murongo rero twasomye, aravuga ngo kubw'umutima w'imbabazi w'Imana yacu. Yari arimo aririmba aravuga ngo kubw'umutima w'imbabazi w'Imana yacu niba uzatuma umuseke udutambikira uvuye mu ijuru ku Mana. Araririmba, araririmba, iryo jambo nabazaniye bene data rivuga ngo kubw'umutima w'imbabazi w'Imana igira, kubw'umutima w'imbabazi w'Imana yacu. Bene data, Imana yacu ni umutima w'imbabazi. Nicyo cyatumye Imana iduha Yesu, nicyo cyatumye ntabwo ari kubw'imirimo myiza, ntacyo twari twakoze, ntabwo twari twakiranutse, baravuka mu miryango y'abapagani bwingi, ariko kubw'umutima w'imbabazi w'Imana yacu. Uyu munsi bamwe muri abaririmbyi, haleluya, haleluya, kubw'umutima w'imbabazi w'Imana yacu. Uyu munsi muri abaririmbyi, abandi ni abadiyakoni, abandi reba ukuntu baba bangana, uretse urebe ukuntu uyu mubyeyi agana, urebe n'ukuntu yambaye, ureba uri kubw'umutwe ukuntu uyu muntu agana, n'agatambaro n'intuza, ibi bintu ubu urabona ko umutima w'imbabazi w'Imana yacu. Haleluya, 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 haleluya. Abandi turi abapasiteri, nahoze nicaranye na regionali, nicaranye